reka nongere musuhuze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza cyane cyute mukunzi aho uri hose ku soso nongiye kwifuriza kugubwa neza cyane ari nako nkwikaze nk'ibisanzwe muri za gahunda zacu za buri munsi aho twemeje kukugezaho inkuru zose cyanditse na dimakuru yose mashya acukumbikana ziri mu havugirwa no mu Rwanda no hanze y'Rwanda uzajye usanga ngano uhitamo kujya uhurubana natwe umunsi kundi ari nako ukora kuri subscribe kugira ngo ucane kuri no kuri inkuru zose cyanditse n'andi makuru yose mashya avugirwa mu Rwanda no hanze y'u Rwanda. Cyutemo kunungwa kuri uyu munsi none makuru yihutirwa cyane kandi mashya natwe ariko tugira muri kano kanya na makuru ababaje cyane kandi ni inkuru y'incamugongo mugongo muri guverinoma y'u Rwanda. Kuko uyu munsi hamenyekanye amakuru yuko senateri ni Dendereza uriya muyitabye imana azize ikintu gikomeye cyane ari nacyo tugiye kwa twakibandaho muri inkuru y'uyu munsi gusa ariko ushobora kuba bamenye amakuru yibanze ku rupfu rwa senateri ni Dendereza uriya mu ariko hano hari amakuru mashya natwe ariko tugeraho kuri uyu mugabo warugeze mu gihe cy'izabukuru gusa ariko yaragikomeye yaragifite imbaraga cyane ku kugeza magingo ya yakoraga muri guverinoma y'u Rwanda mu nteko ishinga amategeko mu mutwe wa Sena. Katorero hamwe amakuru mashya ku rupfu rwa senateri ni Dendereza uriya mu witabye imana mu ijoro ryakeye apfiriye mu bitaro by'umwami Faisari ikaze. Senateri ni Dendereza uriya muyitabye imana kuri iki cyumweru tariki ya 3/2023 aguye mu bitaro byitiriwe umwami Faisari. Inkuru y'urupfu rwa senateri ni Dendereza uriya muyamenyekanye ku mugoroba w'uyu munsi. Amakuru kandi twabashije kuba twamenya nuko yaguye muri King Faisari Hospital azize uburwayi yaramaranye amezi 6. Ubusanzwe senateri ni Dendereza uriya muyabonye izuba kwa 11 Kamena mu gihe cy'1950 yitaba imana nyuma y'imyaka 4 amaze yinjiye mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda umutwe wa Sena. Senateri ni Dendereza yatoriwe kuba umusenateri kwa 16/2019 nk'uko byumvikana yaramaze imyaka itari mike muri Sena y'u Rwanda yayinjiyemo ku itike yo guhagararira umujyi wa Kigali. Icyo gihe ni Dendereza yageze amajwi 60% y'abatoye bose hamwe 110 mu gihe abagombaga gutura bari 116. Yatsinze abari bahatanye 3 barimo Butera John wari wageze amajwi 14.5%, Mutimura Zeno wari wageze 18%, ndetse na Rwakayiro Mabuka Inyasi wari wageze 7.7%. Ni Dendereza wari ufite impamyabushobozi y'icyiciro cya 2 cya kaminuza mu burezi ndetse n'iyiganekerezo yari impuguke mu burezi akaba n'inararibonye mu miyoborere myiza by'umwihariko mu burere n'umuco nyarwanda. Yakoze imirimo itandukanye mu Rwanda aho kuva mu 1995 kugeza mu 2000 yari umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda naho kuva 2006 yabaye umuyobozi w'akarere ka Kicukiro imirimo yeguyeho 2008. Kuva muri 2009 kugeza 2012 yabaye chairman wungirije w'itorero ry'igihugu mu gihe 2012 kugeza 2018 yabaye umunyamabanga mukuru w'itorero ry'igihugu. Imirimo yavuyeho ajya kuba umusenateri cyane ko yitabye imana akiri umusenateri muri Sena y'u Rwanda. Bijyanye umwihariko kandi yari afite mu burere n'umuco nyarwanda ni Dendereza yageze uruhare rukomeye mu gutoza ibyiciro bitandukanye by'intore haba mu Rwanda no mu Banyarwanda baba mu mahanga. N'umugabo kandi wakunze gukangurira Abanyarwanda kwimakaza ubumwe mu mirimo yose yakoze. Mu nteko yabaye umuyobozi w'ihuriro rihuriwemo n'abasenateri n'abadepite bafite inshingano zo kurwanya genocide n'ibikorwa biganishaho birimo guhakana no gupfobya genocide yakorewe Abatutsi. Ngayo nguko ayo makuru niyo twari dufite kuri senateri ni Dendereza uriya muyita
William witabye Imana azize uburwayi bwari bumukomereye cyane. Nkuko byumvikana ni dendereza William yari umugabo warugeze mu gihe cy'izabukuru ngo ariko aragifite imbaraga zo kukomeza gukora inshingano ze uko bikwiye. Uyu munsi rero izi nizo breaking news zari ziri kutugira muri kano kanya na makuru mashya kuri ni dendereza William witabye Imana apfiriye mu bitaro byitiriwe umwami Faisal. Nituza kwa twamenya handi makuru yerekeye gusezeraho bwa nyuma senateri ni dendereza William turakumenyesha nakabuza wicyo usabwa na kindi no gukomeza kuba maso ugakoraho no kuri subscribe niba utarekora cyangwa se niba ubwa mbere ukigira ahangaha. Ngaye ngo nagushimiye cyane komeza ugira ibihe byiza komeza ubane natwe natwe na rimwe tuzigira tugutenga mu kuguha inkuru zose cyanditse n'andi makuru yose mashya acukumbikana ziri mu havugirwa no mu Rwanda no hanze y'u Rwanda. Ndagushimiye ciao ciao.